Dize Samuel amakuri y'iminsi. Ni meza ndahuka sandashima wora. Ukirutse corona meze gute muri no minsi? Muri no minsi meze neza ndi mu rugo tumora imyitozo ariko ndashima Imana kubona atakibazo mfite mu mubiri meze neza imbaraga ni zose. Ubu haryashize iminsi ngahe bagusezereye? Aramenye uko byagenze mwaranduye ibisubizo ntibyari byaje ariko mubasha no gukina mbere yo kumenya ko wanduye n'undi warakinaga byari bimeze gute mu mubiri mbo kwa gatatu dufite match kwa gatanu niyo nafashwe na gripe bisanzwe nibaze ko ari gripe isanzwe turangije gukina match ibisubizo bitaraza turangije match niyo numvise ko nanduye niyo naciye mwega ya image yo kurwara gripe nijoro wa kane nafunga aya mazuru niyo naciye mbona yuko ari ibimenyetso bya corona n'ibisubizo bica biraza yuko nanduye nyibimenya byanteye ubwoba ariko abaganga baraduhumirije batubwira yuko atakibazo dukwiye kwitaho cyane icyorezo dukwiye kwitaho cyane gikira kandi byagenze neza ndabishimira Imana. Muri rusange ubona wowe uruhare wagize kugira ngo wandure ari uruhe? Sha aho naho nacyo nakubwira ngo uruhare ni uruhu cyane ni uruhu kuko urumva ntabwo umenya uko ucandura na nuko nta n'umuntu abyifuza kwandura icyorezo nka corona urumva ni Imana iba yabipanze tu ibuka. Ariko abandura benshi bahuriza ku kimenyetso cya gripe bagenzi bawe byari bimeze gute? Mbo ikibazo cya gripe kirazamo ariko hariyo n'ikindi kibazo hanini abaganga batubwiye yuko cyocyo ari cyo umurwayi wa corona kenshi akwiye kugira gutakaza mu kanwa y'ibiryo uri ibiryo ukumva nacyo uri kurya ntabwo ubifite no gutakaza guhumurwa n'ikintu mu mazuru icyo ni cyo kimenyetso abaganga batubwiye hanini ibice 80% uba ufite corona by'ukuri. Nyuma y'uko babajyanye nko mu kato Rayon Sport yabajyanye ahantu hameze gute imirire yabaga imeze ite muri make umuntu umaze kwandura abategekwa kurya gute nk'uko abaganga babibabwiye? Ngo amategeko nk'umuntu amaze kwandura kujya mu kato twavuye Nyamata oya twavuye Gisenyi gukina match dukomerezaho mu kato turajya ahantu bari bateguye akato abayobozi ba Rayon Sport bashushanyije abantu hari hameze gute ngiye no kubashimira baratwitayeho neza badutwaye nk'ubwi Bugesera utaragira Bugesera tujya muri hoteli nziza dufatwa neza nk'abagwayi nyine uko iminsi igenda igenda nk'uko hagenda hakira bamwe ibintu bimera neza kabisa ishimira n'ubuyobozi bwa Rayon Sport cyane mu buryo badufashemo. Umunsi ku munsi umuntu urwaye agomba kuba abayeho gute? Ngo kubera twebwe ntabwo twari turenze cyane twarakora imyitozo mu gatondo kiri umwe akikoresha agasiga umugozi imyitozo ishoboka hafi ugakora genaje abdomino ukarangiza ukoga ukanywa icyayi ugategereza saa sita ukajya nimugoroba ufite imbaraga ugakora kandi imyitozo umunsi ku munsi nuko byagenda bimeze. Hari abavuga ngo corona ntibaho corona ni politiki koko wowe wabibonye gute? Ubwa mbere naje nabivuga uko kuko itarangiraho ariko ubu mfite ubuhamya bwo kuvuga ko corona ibaho kuko ni icyorezo nanduye na jewe ndayigwara rero ku bantu bavuga uko baribesha cyane ahubwo bakomeza kuyirinda bagakukiza ingamba za leta zo kwirinda kuko corona irahari kandi irica kandi mu buryo bwihuta. Ari ikimenyetso wagarutseho cyo kubura uburyohe no guhumurirwa uko iminsi ishira se kigenda gishira cyangwa umuntu akomeza kuba gifite bagenzi bawe bakubwiye ko bigenda bite? Icyo kimenyetso hanini je nacyo nagize ariko ibice 99% ku bagwaye kuri twese
bari bagifite ikimenyetso kiza ukatakaza gukatakaza guhumurwa n'ikintu ariko mu minsi 3-4 ugenda utangira kumirwa neza uronka gumukanwa uhumurwa bifatanye iminsi 3-4 kubera kugira kirangire cyose ubutumwa kubafana kubakunze umupira w'amaguru muri rusange cyambere ubutumwa nabwira abakunzi b'umupira abakunzi muri rusange abanyarwanda koroniri irahari kandi dukwiye kubishyiramo imbaraga nyinshi mu kwirinda hanini tugiye nko muri siporo namba dukeneye bwa buryohe bwa football bwa bya byishimo byo kuri stade dukwiye gukomeza kwirinda cyane kuko biragoye yuko ibyishimo bizagaruka kuri stade icyorezo kigihari hakiri ubwandu bwinshi mu bantu urabona isi yose ni ikibazo cyabaye kandi cyasubije inyuma muri domaine ya football hanini kuko niyo magazemo rero ni gukomeza twirinda cyane dushiramo n'imbaraga kandi tubwira n'abandi tubakangurira n'abandi mu kwirinda cyane kugira ibintu mbere neza cyane nyuma yuko ucyanduye ukarwara ugakira ubu bwirinzi bwawe bwariyongereye cyangwa ukora nk'uko wabikoraga mbere bwariyongereye kuko urumva maze kwandura maze kumenya yuko gihari kandi zarongerekanye uko nirinda cyane tamakoze yego namwe